Aguca ku ruhande umuyobozi w'igihugu cya Repubulika Demokarasi ya Kongo Bwana Faki Beto ariwe bakunze kwitirira aka kazina Felix Antoine Tshisekedi yongeye gutanga itegeko rikomeye cyane muri eta majoro z'igisirikare cya FARDC ku bigendanye n'ibikorwa bya gisirikare bigomba kongerwa mu buryo bukomeye ndetse bakongera akabaraga ku kibuga cy'umurwano mu gukomeza abasirikare b'igihugu cya FARDC ngo bagiye kongererwa ikintu kizwi ibikoresho bihambaye ndetse n'ikijyanye na financial yewe amafaranga agiye kwimena ku rwego rwo hejuru. Ese ibi byose bikozwe ku yihe mpamvu? Ni nyuma y'uko ngo M23 ngo yikomanze ku gatuza bikagera i Kinshasa yewe ngo ibintu byahinduye isura ku rwego rwa nyuma. Iyi nkuru ku buryo bwimbitse turaza tuyirebere hamwe mu nkuru z'ubusesenguzi zikomeje kugenda zitigisa neza neza ibitangazamakuru by'inkomamashi za M23. Si ibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande tugufitiye update z'ingenzi kandi zigezweho ku mirongo imbere ku rugamba aho ni muri teritwari ya Rubere muri Butembo. Ingabo za FARDC zikomye abakomando b'igisirikare cya M23 itaka riratumuka ndetse ryaka n'umuriro yewe n'urugamba rw'injyanamuntu rukomeje kumvikanamo gutakara kw'abasirikare benshi ku ruhande rw'ingabo za M23. Si ibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande turaza kwerekeza mu kibaya cya Nyiragongo akomeje neza neza intambara ya Kasamurwe nyuma y'amasaha abiri imiripuko yongeye kumvikana muri ibyo bice. Humvikanye indi nkuru nziza cyane ku gisirikare cya FARDC ko gifashe intwaro zigezweho ku mirongo imbere ku rugamba abarwanyi ba M23 bataye ku mirongo nyuma y'ibiturika bagabweho ndetse n'indege ngo zikojeje ibicu ivumbira ratumuka yewe ni za misile bandikiye umunsi ku munsi bari kubahamo utudeseri mu buryo butunguranye cyane aho hose turaje tubirebere hamwe. Ariko nanone ya myiteguro mwakomeje kumva ngo iri mu butaka bwa Repubulika Demokarasi ya Kongo ku bigendanye n'ibikorwa bya gisirikare bishobora kumvikana bushya yewe ngo bikaza neza neza gushishemo igihugu cy'u Rwanda mu buryo bukomeye yewe ibyo kwataka bikaba bivugwa neza ko bya nyabyo Felix Antoine Tshisekedi iby'akadomo ashobora kuba yahonda kanyundo neza neza intambara igatangizwa mu buryo bushya. Ibyo byose byongeye kumvikana nyuma y'uko humvikanye izindi deployment z'ingenzi zikomeje kumvikana muri ubutaka bwa Repubulika Demokarasi ya Kongo ikigamije ngo ni ukwihorera ku ngabo za M23 ngo zifatanya n'ingabo za RDF mu bikorwa bya gisirikare byagiye bikorerwa muri ubutaka bwa Repubulika Demokarasi ya Kongo. Muri raporo zitandukanye zigaragaza ikiswe reference ku bigendanye n'ibyo bikorwa byose byumvikanye kuri urwo rugamba rwagizemo uruhare rukomeye cyane n'ingabo za Rwanda Defense Force. Ibyo byose turabifite neza mu nkuru zikomeye kandi zigezweho mu mutekano politike na diplomasi byose niho bikubiye. Mwese muze duhurira hamwe kuri iyi page mukande like subscribe tujye tubana mu nkuru zigezweho umunsi ku munsi. Ni update zikomeye cyane zongeye gutigisa abatari bake ndetse n'abafatanya n'umutwe M23 kumva iby'izingabo zirimo guhura nabyo yewe ngibyabo byagiye iwandabaga neza neza birumvikana aho ni muri teritwari ya Rubero humvikanye umurongo uri paralelo ingabo za FARDC zakoze ndetse zifatanyije n'abazarendo ubundi bakora ikintu cyiswe uruziga ikintu gisusangare gitango neza neza ngo babagoteramo hagati ubundi barabacucuma ivumbi riratumuka n'imitwe yabo batangira neza neza kwishyira mu bipimo mitutu y'imbunda bari baberekejeho. Ariko nanone hano habaye gashya mw'abantu mwe nyuma y'uko byemezwa neza ko ingabo za FARDC zaje kuba zibagotera muri ako gaco bikemezwa ko ngo ingabo za M23 zabuzaho guhungira yewe ngo bahise barengera mu myobo bakibaza ese iyo myobo yacukuye ryari. Byose byongeye gutungurana cyane ku ngabo za FARDC kandi bari bazi neza ko bahagenzura ijana ku ijana M23 ngo bayitegereje neza neza n'ubu imiriro iracyaka muri ibyo bice.
sibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande mu zindi updates zikomeje kumvikana ni mu gace ka Nyiragongo aho muri icyo kibaya hakomeje kuba neza neza irimbi ry'umutwe M23 bahaguye abasirikare babarirwa 92 birumvikana ko ari igisirikare cy'abazarenwe ndetse n'abafides bongeye kubura imirwano bakagaba ibitero bihambaye cyane ku gisirikare cya M23 izi mbunda zidasanzwe ndetse n'ibikoresho bigezweho ku mirongo imbere ku rugamba byongeye gutinyisha bikomeye cyane izi ngabo za M23 myanzuro imaze iminsi igaragara ari Kinshasa yewe ngo yatangiye gushyirwa mu bikorwa mu buryo bukomeye bitangiye kugaragaza neza ko kiswereze leta nziza cyane ku mirongo imbere ku rugamba bikomeje gutanga confidence ku barwanyi b'umutwe w'ihuriro rya FARDC ibyo byose byongeye kumvikanisha insinzi ikomeye cyane ishobora gutahwa n'ingabo za FARDC nyuma yuko aho muri icyo kibaya cya Nyiragongo indege zikojeje ibicu yewe ngo zo mu bwoko bwa suko 35 suko 25 ngo ubundi zirekura misile zari zambitswe neza neza ngo ubundi zibakoramo akazi mu buryo bukomeye na n'ubu haracyumvikana gusheringa ku mpande zombi ariko nanone imibare ya nyayo siratangazwa harimo kuvuga ko abagiye barirwa muri 92 basize ubuzima inkomere ni nyinshi mu masoso bari kugenda batunda isaha ku isaha n'umunota ku munota sibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande Felix Antoine Tshisekedi muri ya ntambara musa naho murimo kugenda mukerensya nk'ibyirimo kugenda bigaragara mu bitangazamakuru bikomeye bavuga ko ngo hari imyiteguro ikomeye amwe mu makuru akomeye yagarutsweho n'ikinyamakuru gikomeye hano muri Afrika African Report cyagaragaje neza ko ibintu birimo kugara mu butegetsi bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo bifite icyo bihatse ndetse ngo igihe bizaturikira yewe ngo bishobora kuzatanga ibintu bitari byiza muri ako karere k'Uburasirazuba nayuko ngo hari abasirikare bakomeje kwiyongera muri iki gihugu nyuma y'ingabo za SADC zaje mu butumwa bwa SANIDF byemejwe neza ko hari n'izindi ngabo z'Abarundi zongeye kugezwa igoma neza neza hakomeje kuvugwa kurungwa ko abasirikare benshi ku mpande zombi yewe bikavuga neza ko M23 mu gihe yakora igikorwa kimwe gusa cyo kugerageza gufata goma byahita neza neza byohereza izi ngabo mu mwijima ukomeye cyane nabo bagahita babohereza mu kuzimu nk'ibisanzwe mu bigendanye n'ibikorwa bya gisirikare bikomeje kumvikana yo ariko nanone nyuma yo kugaragara kwa basirikare barenga 2000 by'ingabo z'Abarundi nuko hanumvikanye n'izindi deployment zikomeje gushika neza neza aho bita Minova akomeje kuba neza neza abasirikare b'u Burundi bahagera ku bwinshi umutse ku munsi ndetse n'indege zigahora zipakira yewe muri ya ntambara rutura mukomeje kumva neza ko ishobora gutangizwa bundi bushya ndetse ngo ishobora kuzaba neza neza akasa mutwe yewe ibyo kurangira byo ngo iyi ntambara ngo nuko byitega neza neza muri ubutaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo abasesenguzi bakagaragaza neza ko ibi byose neza neza bigomba kuba bigaragaza neza ko bagiye kwimurira mu gihugu cy'u Rwanda nkuko Felix Antoine Tshisekedi muzi ku munsi baratangaza neza ko yiteguye ndetse afite ibikoresho bya RAS Kigali na mikino ariko nanone indege yo mu bwoko bwa suko 35 yewe ivuga neza ko irenze zira zose mwumvishe zifitwe na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo haba suko 25 haba suko CH4 byo byose byongeye kugaragaza indi sensibilité y'icyitegererezo gikomeye cyane ingabo za FARDC zikomeje kugenda zigarukwaho ku mirongo y'imbere ku rugamba zigakora ibitangaza bikomeye aho mwo mu kibaya cya Nyiragongo bikomeje kubana imbere nge ingabo za M23 sibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande baravugwa imbunda ya T-54 ndetse na T-55 byongeye kumvikana bundi bushya ku mirongo y'imbere ku rugamba aho ngo naho zarasiwe neza neza ngo ivumbi ryatumukaga bya nyabyo muri Butembo imirwano ikomeye muri iyo teritwari ya Rubiro yongeye kumvikana ingabo za FARDC zikora akandi kantu yewe zigurisha mu gatego ingabo za M23 mu kiswe mbushi ubundi babacanaho umuriro ivumbi riratumuka
babohereza mu kuzimu nk'ibisanzwe ababarirwa 59 nabo bahise basiga ubuzima mu buryo bukomeye. Sibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande biravuga ko Kanyabayonga ingabo za FARDC zongeye kugaragaza deployment yo ku rwego rwo hejuru ngo zirimo kwikusanya kongera mu gutera mu bitero bishya bishobora kumvikana aha muri aka gace. Mu nkuru zikomeye turimo kugenda tufatirizaho neza gatanu kuri gatanu turaza kwigarukaho ku buryo bwimbitse, nimwibagirwe gukora subscribe. Ikindi kandi ku rundi ruhande si ibyo gusa, kuri iki gicamunsi twongeye tugaruke mu makuru agezweho ku mirongo imbere ku rugamba. Birumvikana turi ku tariki ya 29 ukwezi ko ni ukwa 8 2024. Mu nkuru z'ingenzi zigezweho ndetse na update ziri serie zikomeje gutangwa mu gisirikare na etamajoro y'igisirikare cya FARDC, ziremeza neza ko ingabo za M23 gahunda yazo kuzirimbura igikomeje ndetse ngo bikomeje kugenda birimbanya mu bice bitandukanye zagiye zifata ibirindiro byabo. Yewe ngo bicunge neza mu buryo bukomeye urupfu rugiye kunuka ndetse ngo n'ibintu begereje umutima, yewe ibintu byahindutse kawa mugani niko kagiye kuba ku ngabo za M23. Tutizimbye mu magambo, reka tugutembereze mu bice bitandukanye byabereyemo imiripuko. Birumvikana turaza kwerekeza mu kibaya cya Nyiragongo ndetse naho bita muri axe ya Rubero Kanyabayonga hongeye kumvikana ikintu cyiswe sharing za FARDC neza neza zirimbuye aba M23. Ese byifashe bite? Si ibyo gusa, turaza kwerekeza mu bice birimo Mugunga, aho ni mu birometero bike cyane kugira ngo utangire ugere mu mujyi mukuru wa Goma. Ese byifashe bite? Ibyo byose natwe turaje tubigarukeho. Tugaruke muri teritwari ya Rucuro, ese byifashe bite ko humvikanye imiriro na n'ikiswe fire ku ruhande rwa FARDC wongeye kugaba ku ngabo za M23? Ibyo bibombe byatewe he? Byose turaje tubikugarukeho mu gace turaza kugarukaho mu buryo bwimbitse. Aho muherereye hose birumvikana twagarutse mu nkuru zigezweho, amakuru agezweho igendanye n'imirongo imbere kugamba mu butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Muze duhurire hamwe kuri iyi page tuzirambure imwe ku yindi, kubwira amakuru y'ingenzi akubiye hamwe mu mutekano politiki na diplomasi. Mukande like, subscribe, tujye tubana mu nkuru zigezweho munsi ku munsi. Nibyo, hongeye kugaragara andi makuru yatanzwe neza neza n'inasi za FARDC agaragaza neza ko umutwe M23 kugira ngo bace umugongo ugomba kubanza neza abayobozi b'uyu mutwe, ndavuga General Makenga ndetse n'abiswe babisimwa ba General Nanga, abo bose mu gihe ngo baba batakibarizwa muri M23 mu bikorwa bigendanye n'ubufatanye bukomeje kumvikana hano muri ubutaka bwa Repubulika Demokarasi ya Kongo n'ingabo z'ibihugu bitandukanye. Alliance for Avo Congo irabyifatamite. Ibyo byose byongeye kugaragaza ibindi bintu bikomeye cyane byongeye kuba bifatwaho imyanzuro ikomeye n'abarwanyi barwana ku ruhande rwa Leta ya Repubulika Demokarasi ya Kongo. Reka tugaruke muri updates z'ingenzi kandi zigezweho zikomeje gutigisa isi yose nyuma y'uko ingabo za FARDC zikoze mu mitana zigafata imitutu y'imbunda ikayerekeza muri kwe M23 bakayibarura n'aby'imikino bagatangira bakabirukansa mu buryo bukomeye. Ubundi kuri tekinike na tricks zigezweho ku mirongo y'imbere ku rugamba bigatuma M23 ya advancinga ubundi ikagwa mu kiswe ambush karabutaka ya yindi bise iy'ubugome bukomeye cyane, ubundi bakabakiriza amatunda bakayabonagamo bya nyabyo ngo bimeze nk'ibya filime ngo birimo kubera mu butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Ibyo FARDC byo imaje gukora birenze ubwenge bw'M23 ndetse ngo n'agahinda kuri bo bibabayeho muri izi nkuru zikomeje kugenda zisukirana zuzuyemo operasiyo zigezweho ku mirongo imbere ku rugamba. Aho ni mu kibaya cya Nyiragongo mu mpande enye bashizemo ikintu cyiswe imbunda zigezweho za zindi
natwe tutaramenya amazina yazo, ariko ngo ni ubwa mbere zikoreshwa ku mirongo imbere ku rugamba nk'uko abasirikare b'iki gihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Congo ngo babigize ibanga rikomeye cyane zikinjizwa ku mirongo imbere ku rugamba n'imbunda zisa nk'aho zirasa mu birometero ndetse zikakora ikintu cyiswe bombe karabutaka. Izi bombe bazerekeje neza mu mitwe y'aba M23 mu birindiro byabo ngo ubundi barangije bakandira icyarimwe yewe ngo baboraho umwanza aturutse, ariko nanone mu gihe ngo bakijagaraye babakiriza izindi mbunda za zindi muzi neza zageze ku mirongo imwe ku rugamba Long Artillery barasharinga ivumbi ratumuka ngo neza ko umubare w'abasirikare bari benshi basize ubuzima ndetse ngo abahunze nabo ni benshi. Kuvuga neza ko ikibara cya Nyiragongo bya nyabyo kigaruriwe n'umutwe wa FARDC ndetse ngo bafatanyije n'abazarendo n'imiripuko igikomeje ndetse ngo n'abazarendo bakomeje gushinga uko inyuma hamwe n'aba FARDC bya nyabyo birukana ingabo za M23 muri ibi bice bya Nyiragongo. Imiripuko kuvuga neza ko yasize komande zombi hari inkomere, ariko nanone ku rwe M23 ngabo barirwa nibura 200 bashobora kuba basize ubuzima mu buryo butunguranye, ndetse ngo ari ibintu bikomeje kuba kuramo ikintu akazi gakomeye ku bigendanye n'imyanzuro yo kubonagamo amabombe rutura birimo gukorwa n'ubutegetsi bwa Kinshasa. Felix Antoine Tshisekedi na kujendikira uyu mutwe M23 ntabwo bisanzwe ibirimo kubakorerwa umunsi ku munsi, umunota ku munota n'isaha ku isaha. Si ibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande n'ibirometero bitageze muri 15 kuva mu Gunga werekeza mu mujyi mukuru wa Goma humvikanye imiriro n'aba M23 ngo batatse igisirikare cya FARDC ndetse n'ingabo za SADC zaje mu butumwa bwa SNDF no muri ubutaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Congo. Ariko nanone ngo byabaye neza neza nk'uko za agati mu ntozi, ubundi ngo zirabatondagira ivumbi riratumuka babasharingaho aho baherereye hose bakoramo akazi ivumbi riratumuka. Bavuga neza ko abatari bake nabo basize ubuzima, ariko umubare wabo utaramenyekana. Ibyo byose umusesenguzi burimo kugenda bugarukaho na bimwe mu bitangazamakuru biri mu butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Congo kirimo Tazama bikomeje kugaragaza inkuru z'ingenzi ku bigendanye n'ibikorwa. Amafoto ateye ubwoba y'abasirikare ba M23 dufite hano arimo kugenda bigaragaza neza ko byari biteye agahinda, yewe imitwe bayimenaga, yewe ibintu byahindutse. Ingabo za FARDC zirimo kugenda zohereza mu kuzimu bikomeye cyane abarwanyi b'inyeshyamba za M23. Si ibyo gusa ariko nanone kandi ku rundi ruhande igarukwerekeze aho bita muri Rucuro hongeye kumvikana imiripuko ikomeye n'ingabo z'abazarendo, yewe ivuga neza ko batatse igisirikare cya M23 mu birindiro byabo aho neza neza ngo naho humvikanye gutakaza kw'abasirikare benshi ba M23 nyuma y'uko ngabazarendo ngo biyatakiye kuri ibyo birindiro, ku bundi bugasa naho ngo badivansinze basubira inyuma ngo M23 nk'ibisanzwe nk'uko yari ibizi ikaza ngibirukankaho, yewe ng'umujinya ukubitisha ngo bashaka kwihorera kuri abo bazarendo ibyo bari bakoreye mu birindiro byabo nyuma yo kubanagamo ikiswe misile karabutaka, yewe ngo bashatse kwihorera. Ariko ibi ngo si baje kubigeraho kuko baje kuba babategurira akandi kantu karimo tirikisi y'ingenzi kandi ngo ikomeje kugenda ikora umuti bikomeye cyane kuri izi ngabo z'abazarendo, yewe ubundi bakibirukankaho ngo babihoreye basa nk'aho badivansinze basubira inyuma, ku bundi babategera mbushi hagati y'ibyanya byo, ku bundi barabazenguruka abo barirwa ijana bose bahise basiga ubuzima abandi bakwira imishwaro barirukanka, yewe n'irezerita zikomeje kugenda zitsitiza byeruye abarwanyi b'umutwe M23 abifatanyije nabo
AFC Alliance Fravo Congo wakomeje gutikiswa bikomeye cyane ngo nibyo ubutegetsi bwa Kinshasa burimo kubakorera yewe bukagerageza kugenda bwumvikanisha propaganda ariko ibyo byose byavumbuwe n'abaturage banye Congo nabyo kubayobya bya nyabyo hano mu butaka byose ngo birazwe neza ko M23 nta cyiza cyayo ndetse ngo wishyigikira bisa nkaho ari nko kwirahuriraho umuriro utabizi hano bose ngo batangiye kwisobanukirwa neza mu butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Congo byo byose bikubi hamwe muri politiki na diplomasi si ibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande